You've Got a Way, indirimbo ya Shania Twain ngiye kukubwiraho. You've Got a Way, a song by Shania Twain released in 1997. A song talking about love and emphasizing the relationship and love. Iyi ndirimbo itangira itya: "Wangejeje kure, watumye nizera ko ntagakwiye kwizera ibyo mbona byose. Wangejeje kure, wampaye icyizere cyo kwizerera mu nzozi zanjye. Gusa weho ntabwo wasobanukirwa icyo byari bisobanuye mu buzima bwanjye. Ese ntabwo wabibona ko wangejeje kure? Byose biva mu buryo umfatamo, byose biva mu buryo uba unshakamo, byose biva mu buryo wanyerekaga urukundo, ndetse no mu buryo wankoreraga urukundo. Nkukundira icyo uri cyo, nkukunda nk'uko ntigeze nkunda undi mbere yawe, nkukundira uko uri. Gusa biva mu buryo uba unshaka, biva mu buryo umfatamo, biva mu buryo ubinyerekamo, biva mu buryo unkorera urukundo. Byose biva kuko uteye. Wangejeje kure, wanyeretse uburyo nakwiyizera ndetse nakwizerera mu byo nkora ibyo ari byo byose. Wangejeje kure, wangejeje kure, wampaye icyizere cyo kwizerera mu nzozi zanjye. Gusa weho ntuzigera umenya icyo byari bisobanuye kuri njyewe. Ese ntabwo ubibona ko wangejeje kure? Byose byavaga mu buryo wanshakaga, mu buryo wamfataga, mu buryo wanyerekaga urukundo ndetse no mu buryo wankoreraga urukundo. Wangejeje kure, wangejeje kure no mu magambo wambwiraga. Ndetse rimwe na rimwe waranansetsaga ugatuma mwenyura n'iyo nabaga mbabaye. Nta gipimo, nta n'ikigereranyo nakwereka urukundo rwawe uko rungana. Gusa byose byavaga mu buryo wanshakaga, mu buryo wankundaga, mu buryo wamfataga, byose byavaga ku buryo weho umeze. Ndetse nakubwira ko nkukunda, nakubwira ko nkushaka, nakubwira ko nkukundira icyo uri cyo. Byose byavaga mu buryo wanshakaga, mu buryo wamfataga, mu buryo wanyerekaga urukundo, mu buryo wankoreraga urukundo. Byose byavaga kuri weho." Indirimbo ya Shania Twain yitwa You Got Me Away yagiye hanze mu mwaka w'1997. Wakoze kubana nanjye. Igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Ntiwibagirwe kandi like na subscribe. Urakoze, ugira ibihe byiza.